kabwira madamu nditorosha twatwatsogasanga ninzoka ngaba nirukanze amugira nisigarana nayo we rero nagize umugisha nawe ntabwo atinye inzoka ariko imana numukozi w'umuhanga nubwo ngewe ntinye inzoka ni watinya abadayimoni angubitira inzoka aranye ngakubita abadayimoni agukubitira inzoka nawe ngakubita abadayimoni Yesu ashimwe shuti bavandimwe bakuzi ba Shiloh TV turabaramukije mu izina rya Yesu ndabanezerewe cyane kandi nshimiye kongera kubakira ugize neza gufungura iki kiganiro ndakwizeza kugiye kuri ryoherwa ni Jacques Musonera kuri mikoro ariko sindi ngenyine hano ndi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi wamenye ari ndese nta mukubwiye ni wa mumenya ariko reka nawe atwibwire kare umukozi w'Imana nitwa ni Nsenga Irene yego ndashimiye Imana kuboneka ahantu uturutse Irene nturutse muri adeperi yego iyo mubibare iyo mubibare uri umugabo urubatse ndo umugabo ndubatse mfite umugore dufitanye abana bane yego twahawe umugisho kugira abakobwa babiri n'abahungu babiri yego watangiye uyu murimo w'Imana uri Marie cyangwa se wa utangiye ukiri umusore umurimo w'Imana na utangiye ngira umusore yego aho watangiriye na ugeze urabona bimeze bite urabona hari ikimana irimo ikora bo aho natangiriye naho ngejeje yego mbonye ineza y'Imana ya rero ni Irene wamenyekanye mu byigisho bijye bitandukanye harimo ibyigisho bita igiti ibyigisho bita umuntu ibyigisho bita umwana afite ibyigisho byinshi bitandukanye kandi kuri social media bagiye bamumenyereye cyane kuko afite ibintu by'ubwenge Imana yamuhaye rero turanezerewe kumwakira niwe yagirwa gukora subscribe kugira ngo tuze kugendana ukane nakazogera ibintu bigende muri gahunda Irene muri bihe bya COVID mubayeho mute bo tubayeho neza kuko Imana itubera amaso igihe cyose ikomeje kubakurikirana iyakuye abisiraheli muri Egiputa yego nta numwe ibwengo ajyana isuka n'umupanga ngo azahinga mu butayu itubesheje ikomeje kubabeshaho maze iminsi ndimo nibaza ikibazo ngira ngo tuza kuganiraho abantu benshi bavuga ko bazi Imana ariko ugasanga imirimo yabo cyangwa se n'ibindi bigaragaza ko bazi Imana nagira ngo umbwire ni nk'ibihe bimenyetso byerekana ko umuntu yamaze kumenya Imana no kuba yabatijwe mu mazi no kuba yavuze ururimi biba byagenze gute kumenya Imana ni ikintu gikomeye yego ari jambo rikomeye cyane ryanditse mu gitabo cya Danieli rivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera kimenyetso cya mbere cyo kumenya Imana ni ugukomera kandi ugakomera no mu bihe kitari cyo gukomera icyo ni kimenyetso kigerana ku mundi atangiye kumenya iyo umuntu yakomeye mu buryo bw'umwuka aba ari agomba gukomera mu gihe kitari cyo gukomera icyo ni kimenyetso cyo kumenya Imana hanyuma ikindi kimenyetso cyo kumenya Imana ni ukudahindurwa n'ibihe yego hari abantu babana n'Imana bitewe n'igihe barimo akaba ameze nga wa muzabibu ngo wereraga mu gihe cyawo yego ikindi gihe cyagera ntiwere ibikanga pe niko abantu benshi bataramenye Imana babayeho agira igihe cyo kubana n'Imana bitewe n'igihe akaganira n'igihe cyo kutabana nayo bitewe n'igihe ariko umuntu wamenye Imana ntabwo ahindurwa n'ibihe atukiraho pastor igihe uvuze ibihe bibiri igihe ibihe umuntu ashobora kubamo akaba agaragaza ko azi Imana ariko ibihe bibi byaza wowe ubona mu bihe byiza nibwo abantu bakunda kugaragaza ko bazi Imana cyangwa mu bihe bibi nibwo bagaragaza ko bazi Imana wowe ubibona ute cyangwa ubitekereza ute bo abantu baratandukanye yego hari abantu badashobora kwihanganira ibihe bibi ku buryo ahura n'ibihe bibi agahitamo yihakana Imana ariko akenshi abantu benshi bakunze kutabana n'Imana mu bihe by'ibisubisho niyo usomye byanditswe byinshi ugendeye ku ijambo ry'Imana yego abantu benshi bagiye bava ku Mana bagiye babiterwa n'ibisubisho burya ibihe byiza nibyo bigora kubana n'Imana kurusha ibihe bibi ubundi umuntu warangije kumenya Imana neza najya kwinjira mu bihe byiza abona imigisha y'Imana ibaye myinshi nicyo gihe cyiza cyo gusenga kugira ngo abane n'Imana mu buryo bukomeye kuko ibigusha abantu mu bihe byiza bitandukanye n'ibigusha abantu mu bihe bibi yego hanyuma ibihe byiza
impamvu bigusha abantu benshi nuko iyo batuje banezerewe ibiba kura mu bwiza bw'Imana biba byinshi yego nusoma n'inguru za Dawidi uzasanga igihe yarakiri mu ishyamba agihigwa na Sauli ataramenyekana ntabwo yigeze yijandika mu byaha yego ariko amaze kuba umwami amaze kugubwa neza niwo munsi yatangiye kugirirari agahagarara ku nkuta z'inzuye akareba ngo amaze guhaga nezerewe yego igihe cyo guhaga no kunezererwa ni igihe Satani akoresha cyane yego kugira ngo agushe abantu nibyo koko niyo mpamvu dusanze muri iyi minsi abantu babana n'Imana bakenye munagashaka Imana kenye agashaka Imana rukinga batanu ariko yagira ngo arasubijwe ukamushaka mu rusengero ukamubura niyo mpamvu koko ibisubizo bikunda kunanira ko bikunda kunaniza abantu kubana n'Imana ni mwihe nama wayituha abantu aho ngaho muri ibyo bihe bibiri kuko turacyakomeje ariko ni mwihe nama wagira abantu muri ibyo bihe bibiri bo inama nahabwira abantu nuko dukwiriye kubana n'Imana ibihe byose yego iryo jambo ndarikunda cyane rivuga ngo kubana n'Imana ibihe byose kubera ko Imana ni Imana nyiribihe kubera ko Imana ari nyiribihe ifite ububasha bwo gutegeka ibihe ntabwo rero dukwiye guhindurwa n'ibihe ahubwo tukwiye kwizera nyiribihe amen icyo nicyo cya mbere ukabana n'Imana wariye ukabana n'Imana utariye ukabana n'Imana ukunzwe ukabana n'Imana wanzwe ukabana n'Imana wakize ukabana n'Imana wakenye tugafata urugero kuri Yobu yego wavuze ngo byaba bihari bizanywe n'Imana bigiye bijyanywe n'Imana nta mpamvu yo kuvuga ngo umukoko kw'Imana ni havamo ibyiza tuyireke ni havamo ibibi tubireke ni havamo ibyiza tubyakije niyo nama abagiriye niyo gukomeza kubana n'Imana mu bihe byose hari uburyo byakorwamo no gusenga cyane no kwiriza cyane no kugira imbaraga z'umutima bo umwanzuro umuntu afata ibintu byose bigendana n'amahame y'umuntu yego kuko gusenga cyane ni byiza ariko gusenga cyane ntabwo nako gwatuma ubana n'Imana ibihe byose ahubwo umwanzuro wo mu mutima wawe gufata icyemezo no guha agaciro Imana muri wowe ko dufite nanone abantu basenga cyane ariko batabana n'Imana kandi basenze basenze yagiye mu butayu yagize ute ayo makuru turayafite ariko ugasanga ntabwo babanye n'Imana ibihe byose kubana n'Imana ibihe byose ufuze neza bisaba imbaraga zo mu mutima wowe ubwawe ugafata umwanzuro nicyo ni haba kucyo bivuze ngo wivomerera amazi azagutunga mu gihe uzabugeze mu gihe cyo kugotwa yarashatse kuvuga iki pastor ari jambo rikomeye ryanditse mu gitabo cy'imigani yego n'amagambo akomeye avuga ngo hari ibintu bine ngo kuri isi ngo by'ibinyantege nke ngo ariko bifite ubwenge bukabije aha ni ibiki muri ibyo bintu yavuze yavuzemo ikimonyo ngo ni ikinyantege nke ngo ariko kizi kubara igihe ngo kikamenya ko hari igihe cyiki ngo kikamenya ko hari n'igihe kitumba yego kandi ikimonyo gifite amakuru yizewe uko byagenda kose nubwo izuba ririmo riva ariko ejo bundi imvura izaza tu kandi kizi ko mu gihe cy'imvura ntikemerewe kuva mu mwobo wacyo rero ngo gishaka ibyo kurya kikazepa kikabika ariko nkubwire ikintu gikomeye maze iminsi ndi kubwira abantu amagambo akomeye yego narababwiye ngo abantu bakwiriye kubitara bakareka kuba kagarura rumuri aha so abantu ibyo bintu nduva biremereye pe ni kuvuga ngo imodoka igira amatara icana shobora kuyacana ku manwa bitewe n'impamvu cyangwa se ikayacana nijoro ariko ku modoka cyangwa se mu mihanda hari utundu bita utugarura rumuri yego nari muzi icyo kintu ngo kwivomera amazi azagutunga akagarura rumuri
naka kamvuga ngo ni nkitara ariko ritaka yego ahubwo ryakwa ari uko ricanweho yego iritara ryaka ari uko ricanweho ikiri cyanyeho kizimye naryo rirazimye iyo uribonye ririmo ryaka wowe wibwira ko ubonye itara ariko nubundi sitara kuko muri ryo nta muri urimo ampuri bamo icyakora iyo ricanweho riraka rero umuntu utarivomeye amazi nkuko waruvuze ameze ngakukagarura rumuri yakomeje gushukwa n'itara rimu murika abari mu rusengero batera haleluya kuzura umwuka wera bavuga ngo amena agahita afashwa ariko iyo habuze uteriyo amen we ntabwo azi kuyitera ntiyibitsemo imbaraga ziyitera ntiyibitsemo imbaraga zituma afashwa ari wenyine kuko hari abantu bafashwa ari uko ngo babonye bashizemo igisirimba yaba atarabona abantu bazi guhimbaza cyane ntabishobore abo igihe cya none ni igihe bagiye kugaragara ese baravomye cyangwa ntabwo bavomye urumva rero arimo arasobanura ibintu bikomeye mukozi w'Imana ndacyakeneye kumenya hari izindi mbaraga cyangwa se ibindi bintu bikomeza kutugaragariza ko uyu muntu yamaze kumenya Imana hari ijambo nkunda riri hehe mushumbi iryo jambo ndarikunda cyane rivuga ngo iki ni ijambo riri mu gitabo cyo kuva yego kubara igice cya 11 yego ayo magambo uyasanga ku murongo reka mvuge ngo uyu wa 21 haravuze ngo Mose aramusubiza ati ubwoko ndi hagati nabagabo bigenze 6,600 umva kuvuze iti uzabaha inyama bazijye ukwezi kose bazabagira imikumbi n'amasho byo kubahaza cyangwa amafi yo mu nyanja yose azabateranirizaho yo kubahaza Uwiteka abwira Mose ati mbese amaboko y'Uwiteka abaye magufi none urareba yuko ijambo ryanjye rigusohorera cyangwa ritagusohorera ndakubaza ikibazo cya mbere Mose ugarutse kubaza Imana ibi ni nawe wari wayisabye ngo uduhe inyama turye cyangwa n'abantu bari bakuze byagenze aha niho shaka kugusobanurira kumenya Imana nukurenga imitekerereze y'abandi bantu ukafata imitekerereze idasanzwe ku buryo umuntu warangije kumenya Imana ahuye n'umuntu utaramenya Imana yatekereza ko uwo muntu afite ikibazo cy'imitekerereze cyangwa se ikibazo cy'ihungabana Mose yayoboye Abisiraheli abakura mu gihugu cya Egiputa yego abajyanikana ni nk'uko Imana yabimusabye ndagira ngo ngubwire ko uyu Mose mvuga yigeze abana n'Imana iminsi 40 ari kumwe nayo bivuga ngo arayise ayizi neza aha uyu Mose Imana yigeze imubwira amagambo akomeye iramubwira ngo iranyuza kugira neza kwaye imbere ye ngo nirangize imwereke ikiganza cyayo ngo abone mu mugongo h'Imana Mose azi mu mugongo h'Imana Mose azi ikiganza cy'Imana ariko umva ikintu kidasanzwe Abisiraheli bari mu rugendo ngo babayeho mu buzima bwo gutungwa na manu ntabwo dufite umwanya gusobanura manu yego ariko ngo umunsi umwe bose bafate inama baricara baraganira Abisiraheli baravuga ati igihe twaririye manu yonyine iyi mana idahindura ntabwo yaba ishobo yaba ariyo tuyibwire duhindurire none iduhe inyama ntabwo ari Mose wabivuze n'Abisirayeli bagize igitekerezo Abisirayeli bakoze ikintu gikomeye cyitwa guhuza umutima ngo kuko ngo umugabo n'umugore n'umwana ngo bose barariranaga ngo ariko bose bakarira bashaka inyama mu mahema Abisirayeli bari barimo buri hema ryose ryariraga rivuga ngo inyama bageza kuri Mose igitekerezo cyabo babwira Mose ngo genda dusabire Imana iduhe inyama ijambo dusomye rirakomeye ndavuga ngo kumenya Imana Mose Abisirayeli bamusabye inyama niwo munsi yamenye neza ko abagabo ari kumwe nabo
abagore ari kumwe nabo ari ubwoko butagonda ijosi ari ubwoko budashobotse ni nawo munsi Mose yitotombye abwira Imana ngo nawe wabonye kutabushoboye ngo uhitamo kubumbekesha abwira Imana ngo se urinde ubumbekesha narabubyaye Mose yararakaye agira uburakari burenze ariko ikintu cyateye Mose kurakara kirumvikana niki cyateye Mose kurakara suko Mose ayoboka Imana ishoboye yego ahubwo icyababaje Mose nuko Abisiraheli basabiye inyama aho zitari aho zitaboneka ngiki ikimenyetso cyo kumenya Imana yego nukugera ku rwego rwo kuyisabira ibindi aho bitari ndakumvise hari igihe umuntu atubesha ngafite kwizera ariko ugasanga atari ukwizera akaba afite amangazine afite depo arangura Dubai avanga ndimo ndizera ko nzagura fewiti ntabwo ubyizeye ahubwo urabizi kuzayigura uko so kwizera umuntu bakamuha akazi muri ministeri afite doktora ngo haleluya ngo Imana yakoze ibintu bikomeye ntabwo ibyo ari ibintu bikomeye nubundi wize ngo uzabona ko akazi kwizera ntukutazi gusoma no kwandika ukabwira Imana ngo ndashaka akazi muri ministeri bakicara bakaguhamagara bakavuga ati bagahamagara ati niyo senga Irene bakabura n'icyo bashingiraho ati turabona yayo buri ministeri hanyuma ibi ubivuze umuntu uzi kutize ahita avuga ati ubwo avuze ngo azaba ministiri mu mujyane indera mumushakire ibinini mumushakire ibinini afite ikibazo kihungabana nicyo kibazo Mose yahuye nacyo Abisiraheli bari mu butayu mu butayu nta nimbe babona nta n'urukwavu rw'ishyamba nta biti bihari ariko Abisiraheli baramubwiye ngo yibwire iduhe inyama darabikomeye izi nyama Imana irazikura mu bigaragara koko ziri Mose abwiye Imana arebwira ngo none namenye ko ubwoko budashoboka yego Imana irakubwira ngo kuko baririye mu maso yanjye genda ubabwire ngo nzabaha inyama Mose abaza Imana ati wabaho uvuze ibintu udashoboye ushobora kuba waribagiwe umubare w'abantu ndi kumwe nabo ahita yibarira ndi kumwe n'abagabo bigenza abagore simba kubwira imibare nkanyihore kangwa ubwira abagabo bonyine wumva abantu bafite apeti barya bamara isahani y'ibiryo ndi kumwe n'abagabo bigenza uduhumbi dutandatu none uravuze ngo uzabaha inyama uzazikura he kuko amaso ya Mose arimo aritegereza akabona nta inyama zavu ariko nagira ngo ngubwire icyo bita kumenya Imana ukagera ku rwego rwo wisabira ibindi aho bitari yego kayisabira ibindi aho bitari ari umwana w'umukobwa yaranangaje n'ubuhamya bwe numvise yego Imana yamusezeranije kuzamuha umugabo ngo aragenda amara imyaka igera kuri 40 ntanuramubwira ngo aramukunda ngo arangije yigira inama asoma ibyanditswe buriya kuba ufite ibyanditswe ni kimenyetso cyo kumenya Imana ni inzira yo kujya kumenya Imana ukaba ufite ibyanditswe ijambo ry'Imana urise arakugendera ngo ajya ku musozi w'amasengesho arangije abwira Imana ngo narangije kumenya ko kuri iyi si nta mugabo wanjye uhari kuko iyaza kuba yarahari yakaba yaraje abwira Imana atari ko ndabizi ko uri umuremyi ijambo narikunda niho Imana itandukaniye n'abandi yo ni umuremyi iyo uvuze ikintu kitariho ihita ikiremo arakugendera abwira Imana ati noneho reka ngufashe nasomye ibyanditswe menya ko umunsi urema Adamu wafashe itaka uraribumba urangije uhumekera mu mwuka hanyuma reka ngorohereze bitakugora aragenda ashaka itaka ati itaka naje ndizanye ararizana azana n'akajerekani kamazi ati n'amazi abwira Imana ati sinzi uko wabigenje ure madamu hanyuma ngira itaka rirahari amazi arahari umwuka urawufite mundemere hanyuma nurangize umumpereze ndavaha mutwaye nguko kumenya Imana Abisiraheli barashaka inyama ariko ni mu butayu n'ahantu zitari
Kagubwire muri iminsi umva icyo bitakumenya imana. Muri iminsi barimo baragabanya bakoze. None umva kumenya imana n'ukuyibwira ngo nyadashaka promosiyo kandi barimo bagabanya. Kumenya imana n'ukuyisabira ibintu ahantu bitari narangi hari nta kigaragara na ntacwe na wina na natanara ukavuga utari ka hantu ndahabona inyamato. Niki cyatumye abisiraheli bagera ku rwego rwo gusaba inyama kandi bakazisabira ahantu batari zitari ngira ngo ngubwire ko umunsi Mose yabonye ko abisiraheli batagonda ijosi niwo munsi Imana yamenye neza ko abisiraheli batangiye kwimenya. Amen, amen, amen. Igihe babona wowe urimo gukora ibidashoboka, urimo kuvuga ibidashoboka, nicyo gihe Imana imenya kugeze ku rwego rwo kuyisobanura. Amen, amen. Niki cyatumye abisiraheli basaba inyama kandi babona ko bari mu butayu. Bibutse ibintu Imana yakoze. Baravuga ngo niba inyanja yaratandukanye bakambuka nta bwato, iyatandukanyije inyanja nta bwato, inyama yazibona. Bibuka ko bamaze iminsi barya ibiryo bitekewe mu ijuru. Ku manu nta wageraga mu rugo ngo ashushe. Byereye mu ijuru. Bisarurirwa mu ijuru, bitekerwa mu ijuru, baseriva mu isi. Baravuga ngo niba ishobora gutekera mu ijuru ikaba ifite abatetsi, aho yateye ibyo turya yahatekera n'inyama ikazitwoherereza. Baravuga ati niba iduha amazi mu butayu ikayaduha iyakuye mu rutare, iyi Imana yaduhaye amazi yakuye mu rutare, muri urwo rutare havamo n'inyama. Babwira Mose ati yibwira iduha inyama itubwirira. Kandi ikimenyetso cyerekana gukura, iyo wageze ku rwego rwo kumenya Imana nayo irakwiyereka. Koko Imana yabahaye inyama mu butayu, irababwira ngo ahubwo mwebwe mutagira ngo murazijya n'umuso sinone gusa. Ntabwo ati kubera ko ari nge baririye mu maso bakoze ikintu gikomeye, akantu karakomeye, baririye mu maso y'Imana, ntabwo baririye mu maso y'umuntu ariko ahubwo baririye mu maso y'Imana, ntabwo baririye mu maso ya ba anko, ntibagiye kwa banyirasenge mu maso y'Imana, kurira mu maso y'Imana. Ndavuga ngo ndabaha inyama. Amen. Bajya inyama irababwira ngo si umunsi umwe, imva icyo nguvuga Imana wakuze wayimenye ntabwo iguha ibice. Ni iguha ibya none gusa, ntabwo ari ibice, iguha ibyuzuye. Niko umugaragu w'Imana Samweli yabwiye umuhereza, ambwira ati genda uzane ibyo nateguye byo kugaburira Sawuli, uza no kugura n'ibyako. Ntabwo Imana itanga ipataro yonyine gusa ngo uzasige rusengera inkweto, ipfa kuba ariyo yabikoze ibizanira rimwe. Barambwira ngo muzazirye ukwezi kose, muzirye mubyuke muzirye ku mugoroba muzirye, kandi zo zari zitandukanye na manu kuko manu bagiraga amasa yo kuzitoragura, ariko zo zaraje ziraha Imana ijya kuzikura mu nyanja. Nguko icyo bita kumenya Imana ni ukugera ku rwego uyisabira ibindi aho bitari. Mu yandi magambo ukizera ubushobozi uzamure mikoro, ukizera ubushobozi bwayo, yego ukizera imbaraga zayo, kugera ku rwego wumva ugeze ahantu udashidikanya mu gukora kw'Imana, nicyo bita kumenya Imana. Kumenya Imana. Urakoze cyane mushumba, mukozi w'Imana, mu ncamake njya nkurikirana ubuhamya bwawe kenshi, kandi nagiye nkunda kuba mu materaniro urimo no mu biterano urimo, hari ukuntu ujya utanga ubuhamya. Mu buhamya bwawe hari experience watwereka ushobora kuba warasabiye Imana ahantu ibintu bitari bitagaragara, nta nzira, nta hepfo, nta ruguru, none ukavuga uti ngiye maze kumenya Imana. Nahise vuga ni rabi urahaga ku kantu. Ngeze I Kigali, yego, nigeze njya kuvoma, njyana n'abana banjye twari tugiye kuvoma. Tugeze ku mugezi abantu baraganira, baganiye umwe aravuga ngo gutunga inzu ingana na tuwarete muri Kigali ngo ubure umuntu w'umugabo.
senga nabi kuko nari ntarayimenya neza warutarayimenya ntabwo nari ntayimenya senga nabi mbira imana ngo wa mana we ndakwinginze uzambi nzingana na toilette muri Kigali amakosa nakoze mukozi w'Imana senga imisi 3 wiyiriza imisi 3 ndi gusaba inzingana na toilette ikintu gitangaje rero isengesho ryose Imana iraryumva iraryumva pe Imana igiye kumba inzu neza imbi nzingana na toilette bien iyo nzu nayibayemo imisi 3 ikingishijwe igitenge ndakurahije itagira icumbi itagira salo yitwa chambrette iyo nzu twiciyemo inzoka 8 cyakuri izo nzoka singe wazisha ni madamu kongye ndi inyunzoka ibonye wavuduka nge ndi inyunzoka hari ge twabaga turyamye nkumva ihinduka irimo kiragenda kimanuka nkumva kirimo kiragenda gicuka gabwira madamu nditorosha twatwatsukasanga ninzoka ngaba nirukanze amugira ni sigarana nayo we rero nagize umugisha nawe ntabwo atinye inzoka ariko Imana n'umukozi w'umuhanga nubwo ngewe ntinye inzoka niwe atinya abadayimoni angubitira inzoka ranye ngakubita abadayimoni agukubitira inzoka nawe ngakubita abadayimoni ni kimwe kuri kimwe ndagira ngo kubwire ngo igihe cyaje kugera nza kumenya ko nasenze nabi maze kumenya Imana ndongera mvuguruza ya masengesho ndagenda mwira Imana ndi Imana nasenze mu bujije nasenze mu bugoryi senga narakumenya sinamenya ko uri Imana yatanga shamburete ugatanga n'inzu nini bwo narasengesho ryamfiriye ubusa narababaye iminsi 3 yose utaryo utangwa ariko maze kumenya Imana mukozi w'Imana reka ngubwire iyo uhuye n'umuhanuzi utagutse ngo amenye gukora kw'Imana aguhanurira ibintu bito bigenda gute mushumba aguhanurira ibingana n'ibitekerezo gute rwose nuvuga ngo uramutse uhuye n'umuntu uzi neza ko ikintu umuntu atunga cy'agaciro ari inka ahita kubwira kw'Imana iguhaye inka niyo yitehereko kuko niyazi niyagarukiraho ntashobora kugwanura ngo Imana iguhaye taje kuko ntayashyiraho musho ushobora kutubwira ngo abantu zega batatu bwa mucyaro na batatu bwa mumugi kuko aho hose yarahabaye kandi Imana ivuga abantu bo mucyaro bahanura bate abo mugi bahanura bate bo umuhanuzi wa nyawe ahanura Imana ivuze yego kandi agahanura ku rwego rukomeye akagera ngo kuri Elisa bibiri iravuga ngo buri wese hanuru ko kwizera kwe kongana nicyo nshaka ko aricyo tugenderaho none abantu bo mu cyaro bizera ku ruhe rwego ku buryo bashobora guhanura ibintu bingana nk'uko bizera njya gutura Kigali umuhanuzi twahuye yarambwiye ngo Imana iye kutuza Kigali kandi koko ubuhanuzi amhanurira Kigali numvaga ari igitangaza yego kuko yaratumwe n'Imana uyu munsi ntuye Kigali yego iyo nza guhura n'umuhanuzi rero uzi Kigali wa harenze yego aba yarampanuriye ahandi baravuze America cyangwa Dubai ahungaho cyangwa za Canada iyo ngiye hanyuma icyo narishatse kukubwira narishatse kukubwira ko umuhanuzi ahanura ibingana n'imitekerereze yego nina ku Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo reba ahuri bubone ahugeza amaso ndi buhaguhe iyo ufite amaso yagutsagera kure haleluya imana iguha ibingana n'ibyureba yego nukuvuga ngo nanjye nsenga nasenze nsabye ibingana nuko nibona kumba shamburete numvaga ari igitangazo kandi koko imana irayimba ariko maze kumenya imana mbwira imana ngo nasenganye ubujije ndakwinginze ntabara namenye ko inzu tutayibanamo n'abana batatu ngo bishoboke kandi koko twari tuyirimo ariko bitugoye abantu baransuraga bagahagarara hanze kuba ati mu nzu ndi tuhinjira itanatugwaho maze kuyimenya warumbaje ngo ibintu ushobora kuba narasenze Imana ikabikora yego umaze kumenya Imana maze kuyimenya Imana ihindura amateka uyu munsi nsuye rwose ntabwo twarara hamwe
nakubwira nti ryama hari ati hari kiracyo mba ni cyawe kintu ryame hari dushe hari nicyo narishatse kuvuga yego kumenya imana no kurenga urwego rw'imitekerereze yo hasi ukagera ku rwego rwo gusaba ibirenze ugasaba ibidasanzwe hana burya umusi yasenze ntabwo ari we wa mbere yari asenze nubundi yahora gishiru asenga ariko umusi umwe araguka amenya ko peni ndadafite ubushobozi bwo gufunga inda amenya ko umugabo adafite ubushobozi bwo kumuha umwana arangije ahindura imisengere aravuga ngo mana none ndashaka umba umwana numba umwana nanjye nzamuguha bihurira asanga imana umutambyi yari ifite yavuye kuri gahunda imana isanga ikeneye umutambyi yego irebye isanga hana akeneye umwana kandi hana yemeye ko umwana ari buhabwe agomba kumuhereza imana imana avuga ati oke kimwe kuri kimwe reka nguha umwana nawe umumba w'umutambyi nanjye umumutambyi imana ifata uwo mwanzuro none ikintu gitangaje kurenga imitekerereze ugasaba ikindaho kitari ngo uhere uwo munsi hana ngo yatashe yishimye ataha yakiye ko yahawe umwana amen kandi kuko ibyo bintu biraba amen kumenya imana turimo turaganira rero ku kijyanye no kumenya imana no kurenga imitekerereze yo hasi ukazamuka ugasaba imbere imana ibintu aho bitari niko pasteri amaze kutubwira mukozi w'imana ugize neza cyane imana igwe umugisha amen wakoze kutwitaba turagusaba turagusera imbere kamera kugira ngo nitwongere kuguhamagara zongere twitabe tuzabikora rwose adresse yawe niyihe umuntu yakubona gute yakeneye kumugira inama cyane uri umuntu ukuze ufite ubunararibonye no mu murimo w'imana ni umuntu yakubona gute kwihe nimero yanjye ni 0783 8087 76 77 77 na kuri Facebook nago ikoresha Instagram ibintu nk'ibyo ngoresha ngira cano ufite cano yitwa ngwiki Irene Niyonsenga nibyo yonyine ufite cano bita Irene Niyonsenga umuntu agiye tabona kuri cyane ibiganiro ya kurikirana naho ibiganiro ibyigisho imaze igihe kingana iki itangiye imaze amezi abiri uko birurabona hari birimo bigenda cyane mfite inshuti nyinshi zikurikirana ibyigisho n'ibiganiro ubicishaho buri munsi cyangwa ugira igihe ngira igihe cyo kubicishaho bitewe nuko nabyumvishe nshaka kubikora bijyanye n'iki niyo bakamana ni ijambo ry'imana na n'ubuhamya n'ibindi yego ugira abatumirwa cyangwa ni wowe kugira icyawe urimo urashaka kugira ngo utange ibikuri mu uganiriza abantu byose ndashaka kuzabikora kubera ko iyo wumvisha umuntu afite ibintu byahembura abantu ufite abantu bagukurikirana buri gihe ni ngombwa ngo nabo babyumve kuko dukwiriye kwamamaza ubutumwa bwa Kristo ahantu hose ya mwabyumvishe rero ahantu mushobora kumukurikirana mukamusanga kandi nabo mugera mukore subscribe munakomeza gukurikirana ibiganiro byacu dore ko ibyiza biri imbere kuri Shilo TV rero ndizera kuri ryo he kandi usobanukiwe ni byinshi ntabwo yabivuga noranga birangize niyo mpamvu twashatse kugira ngo aduhe igice cya mbere azaduhe ikindi gice agenda duhe ibindi bice uko bagiye gukurikirana reka mvuge ngo Imana iwe umugisha kandi mugire umugisha w'Imana reka nsabe umushumba basengere asabira umugisha bose bari bakurikiranye kino kiganiro Imana ibahe umugisha turagushimye mwami w'abami tugushimiye kuri imana yacu tugushimiye kuri umurengezi wacu tugushimiye ko watwihishuriye kugira ngo tukumenye tukakumenyera muri Kristo izina ryawe nirihimbazwe umugisha buri muntu wese uduteza amatwi ndetse n'uzadutega amatwi kandi umugisha buri muntu wese uzagira inyota yo gutegera amatwi ibi biganiro bitambuka ahantu kuri Shilo TV by'umuhumugisha kandi ninabukomeze kubagura ubageze ku rwego rukomeye reka tuvuge ngo ibyo byose tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu amen Imana iwe umugisha mwinshi dushimira Julius uri kuri kamera ndetse na Bobo Imana ikomeze kuba umugisha mu izina rya Yesu amen